Bura birababaza kubona umuntu w'umugabo nkawe abantu bagutuka kajya no bagera ku mugore wawe sibyo bitewe n'uko wenda basubije Mutesi Scovia icyo cya mbere ni kingi cy'incagura gushyiraho umucyo abantu benshi bagenda bibaza batese pasta kuri dukwe bagataraza n'umugore ati wenda ku wazaga muri social media ugasubiza abantu n'undi ubaga nta kinya n'ubura cyabikora ubaga nta kinya bati ese wowe n'umugore wawe mwamwicira mukajya inama ahubwo yati mugabo mwiza nkunda ahangaha warengereye wenda ntuzongere kugenza gutya ibyo bintu bingo bibaho uwo nguwo ubifite azanyandikira kuri telefone yanjye tubi abimbaza azamusubiza kabiri nta kibazo yego kabiri kiragira kiti ese ngo ntagiye kizagera abana bawe ngo bakaba bakwanga ngo bitewe n'ukuntu uza muri social media abantu bose bagutuka imana ninyemera izanyemeza kadasiteri nziza y'inyubakire imana ninyemera izanyemeza urugo rwanjye rutera imbere imana ninyemera izanyemeza kwizera twibanira amahoro na kwizera ubwo se wowe waba unyemera ngo bige dore impamvu ni iyingiyi jisite ubwo yari ivugiye pasiteri jisite revera pasiteri aturiya murongo pasita korode yababeshesheje ngo mu barewi biriya bintu byavuyeho ati biba bikiriho yesu ntabwo aba yaraturambiwe isezerano rya kera ngo ntirikeme ngo nuko ibintu byabagamo byinshi ngo jisite se kubizi ko yabaye mu ntuze buriya nicyo kikubwira nyine umuntu utakiri mu buntu bw'imana jisite yari yavuze ko yavuye mu mihanda ariko ikibazo uburyo yagarutse mbere ntuze buretse mufite ikiganiro cye cyihariye kitari mu cya Scovia cyo kumubaha gufasha kwita ku mutwe Muranzi, yes, you know me, it's your boy P. Onika Suez. Majo kwa shumaka mba suza, wana humo jishakandi, ikomeze, ivarinde. Nurigendo TV, Chiranuka TV, Ikaze TV Rwanda, Karos TV. Tuba kwa subscribe, wana humo gira nguha uronge mbjo ukora byose. Aujourd'hui, tout de suite, à ce moment, at this moment. Je suis avec mon cher ami, mon père, tanga se Pastor Claude. Mgiriwe neza, Pastor Claude. Mgiriwe neza. Yes, na shiru. Yesa abwe cyubahiro urakomeye meze neza uragumye nta kibazo ufite uratembe toto de meze neza wanyo zirakamwa murakoze wanyo yese e cyane ntabwo nava mu rugo ntanywe agashyushyu rwo inshyushyu ntanywe ntanywe ku nshyushyu ariko nuza aka video nabonye bari ngo n'agafilime ko muri Congo barimo barakama intama arya amata yino yita mahene hene bayi ntuma yita matama tama ibaze wisubize niko mu Rwanda ubu muco turawugeraho kuba twangwa n'amata atarayi nka twangwa nka ihene cyangwa intama agahugu umuco akandi wako yego okay so Pastor Kuro yego muri iminsi rero ashize iminsi like nk'itatu turi muri saga zawe na Mutesi Scovia uvuga uti Mutesi Scovia yarengereye amvugaho ndaje umunsi kugira ngo musubize rumva muhido nido kukuba yarakirigise intare cyangwa se yarakoze ku murizo w'intare abantu baragututse bavuga ibyinshi bitandukanye ndaza kubigusomera bigake gake narwaye narwaye cyangwa narapfuye byatumye ugabana amashaga gusukura kuvuga nturi kubibona ahubwo buragira ngo wumve ikimvamo noneho uyu munsi reka vuga uko ushaka nyine ni iki ibyo bisaba bivugaho uyu munsi ndashaka kugerageza nkavuga nk'ijwi rya Rwema kuko muraryemera uko muryemera ntimurabwira Rwema ngo azamure ijwi nanjye reka mvuge nka Rwema nta n'ubwo usabye kuzamura ijwi ariko nta n'ubwo usabye kuzamura ijwi sawa ngende ubwo usabye kubaza ngo abantu benshi bagututse bavuga bati ntibyo ari kwiye kubona Mutesi Jolie na kubona Mutesi Scovia muterana amagambo bigeza ngaha Mutesi Scovia ati ntiba yarabonye ajya gitangukira uruhande rwawe rukenye kuko yadukoze ikiganiro avuga ati ndabizi neza ko Pastor Claude araza kunsubiza bivuze ko yarazi weakness zawe azi ukuntu uraza nawe muri showbiz cyangwa se muri medium usubiza wowe ubivuga iki muri rusange Imana ni imundindire ahubwo hariya bahagaze mu mupaka w'u Rwanda na Congo mu biturika uwiteka murinde kandi amukomeze ajya ava i Kigali agera inde ava igisenye ajya agenda agaruka amahoro musabiye umugisha ku Mana nk'umuhesha w'umugisha birakwiye se ko we na Mutesi Scovia mwakomeza gutya cyangwa byakwiye kurangira ni nonaha kurangira ni nonaha ni muri iki kiganiro ugiye guhuza n'abavuga bati nyamara Pastor Claude yakwiye gusaba imbabazi Mutesi Scovia imbabazi ziki z'uko wavuze ku mugabo we
byo niba ari byo wihimbiye byigumanira wambihimbe gute noneho reka gusubire ku mantere ikibazo cyanyu ni kimwe mutwara ikigano kigira ibino ikigano gishaka kugira isaha hanyuma mukagira mukaprayinga iminota mukaprayinga umunota umwe gusa ibaze nawe iminota 59 isigaye ariko umunota umwe niwe umukoresheje muri mwapraye mugira ikiganiro bivuze iki rero Scovia Mutesi ntacyo mpfa nawe nta sambu tugabana nta mama rwagasaba mfiteho imigabane sindishe ya horoda ariko ndi na share ndo subscribers kuri mama rwagasaba no kuri Mutesi Scovia aho hose rero niba ari inama niba ari n'impuguro kimwe muri byo nk'umunyarwanda kazi yende ejo banyitwamugira icyizere akajya mu nteko ariko kandi mu nteko ahageze buriya nawe hari ibyo hari icyo umutima nama umunyabwenge asubiza iby'ubwenge aramutse abaye honorable mu nteko y'amategeko y'u Rwanda buriya nawe hari ibyo yavuga akavuga ati ariko aha itegeko rivuga gutya aha itegeko rivuga gutya ese uyu so icyo gihe yajya avuga rimwe ashobora kuvuga nka rimwe mu byumweru bingahe cyangwa rimwe mu kwezi bitewe n'uko inama yateranye y'inteko ukabona bishobora se kuvuga gutyo nko kuvuga rimwe mu kwezi ntabwo mbizi ariko ndamwifuriza kuzaba intumwa ya Rwanda ndamwifurije birakamuhama hari umuntu wakuntumyeho rero nta nimero yanjye agira se yakuntumyeho nyine ubutumwa bukishije kuri njyewe ntabwo ubwo mbwemeye dore bwiza ushaka kutisobera dore ngo ntabwo gusomere ngewe reka ronko ubwire banza wumve nkubwire ibintu by'amakomantere ngo hari uyu yagize mugakora ikigano ngo twabonye komantere ivuga ibyo nibyo abantu biyandikira abanzi barandika abakunzi barandika urabyumva neza komantere yoge ntuzambwire ngo ahubwo kereka umuntu uti nitwa kanaka mbarizwa hanaha uzambarize iyo voice nkayumva naye bya komantere komantere umuntu ari ujya gusaba ugasanga umuntu afite ubucano bungahe bwa YouTube ubucano bungahe bwa email kandi izo cano zidakora so urumva rero ugiye kumbwira ngo umuntu uyu yanditse gutya komantere wese kuki utaba ufite agacano muri telefone yawe ukaba wayiyandikiye yisobe basi kugira ngo umenye icyo nashaka kuvuga isobe isobe 33 ya mbere nashaka kuvuga 33 ya mbere isobe utagira ngo cyaho gutera ngo ndabizo dore da waje ugize seriye gushaka kuvuga nka Rwema kandi kugira ngo bigagende iyo tugatagataga ndebera isome rwose isome umuntu ushobora kumusubiza ntabisome kera mu migina ahitwaga mu migina haba dusigaye tuhita mu migisha kubera ko tuhafite stade nziza cyane y'amahoro stade amahoro Remera tuhafite amagorofa meza ahitwaga mu migina y'indaya habaga indaya nyinshi cyane niho baguriraga byumva hari mu migina ahitwaga ngo mu migina kera ariko ubu ni mu migisha ahitwaga Kanyonyomba ubu ni kuri Muvuduko urabyumva neza so Majerwa ahitwaga Sodoma ubu ni Gikondo haratuwe na benshi urumva rero ibintu byo mu migina bya kera ibyo Sodoma bya kera ibyahe bya kera ibyo ntukabimbwire wembwire ibintu bishyashya waba ufite uyu ngo turamukatiye cyane none pastor akora cyangwa dushyire umucyo ku bintu ibi bitatu kawe nyamerere wire kure buriya birababaza kubona umuntu w'umugabo nkawe abantu bagutuka kajya naho bagera ku mugore wawe si byo bitewe n'uko wenda wasubije Mutesi Scovia icyo cya mbere ni kingi cyinshi kugira ngo dushyireho umucyo abantu benshi bagenda bibaza bati se pasta kuri dukwe bagatarazana umugore ati wende ku wazaga muri social media ugasubiza abantu n'undi ubaga nta kinya nubura cyabikora ubaga nta kinya bati ese wowe n'umugore wawe mwamwicira mukajya inama ahubwira ati mugabo mwiza nkunda ahangaha warengereye wenda ntuzongere kugenza gutya ibyo bintu bingo bibaho uwo nguwo ubifite azanyandikira kuri telefone yanjye tubi abimbaza zamusubiza kabiri nta kibazo yego kabiri kiragira kiti ese ngo ntagiye kizagera abana bawe ngo bakaba bakwanga ngo bitewe n'ukuntu uza muri social media abantu bose bagutuka kunuka bo barituka iyo utuka utagusubiza uba witutse ikibazo urabasubiza wowe
Oya rige ndime ndakuzi ndakuzi. Sinkubwiye ngo iyo utukuta utagutuka. Urumva? So bivuze kire ahubwo hari cyo bita gukebura. So hari ugukebura no kujya inama mu buryo mwe cyangwa se ubundi. Yego. Ese zira comment uzigeze soma? Ntabwo nge nsoma comment. Bajye baziyandikira ubwabo nibashaka kuzandika bajye bazicisha kuri email ya kuri telefone yanjye. Izo kuri telefone ndazisoma ariko izo mu kiganiro sinzi soma. Kuri kitira kuzisoma Pastor Koro? Aya. Kubera iki? Ko nawe banasabye ku kazi se ko gufata umwanya we. Aho dukora ikiganiro kugira ngo abantu baduhe ibitekerezo. Ahubwo ziriya ntoki zandika zintuka. Umunsi hagize ugira agatoki muntu zarimo arantuka kagahita gahera kuri telefone. Yagahina ntigahinike. Yarimo arakurira aracumurira ubusa. Ubwo arumva atazaba rwose. Yiteye ikibazo. So bareke kwandika ibikomantari bibe kuvugaho. Ibitekerezo byabo bibiliya imigani 23 umurongo wa 7 aravuga ngo uko atekereza mu mutima ni kwari. Buriya rero ibyo umuntu avuze kuri kamera, ibyo umuntu avuze kuri message ni kwari no mu mutima we. Yego. Kuri bibiliya rero sinjye kwemera. Kuri bibiliya sinjye kwemera. Kuri nge. Kuri bibiliya. Ibirongo byawe sinjye yemera. Ubundi sunyemera unyemera nawe ubundi ni wowe wanyemeye mbere hose. Hari uwanyemeye kuruta uko wanyemera. Impamvu nta kimenyetso wowe ntushinzwe ubundi wowe ntushinzwe no kunyemera. Ehe. Oya, unyemera ni umwe gusa n'Imana rureme. Iyandemye yonyine gusa nikwiye kunyemera. Wowe ho kunyemera se uranyemera se unyemeza iki wowe? Ehe. Imana ninyemera izanyemeza kadasiteri nziza y'inyubakire. Imana ninyemera izanyemeza urugo rwanjye rutera imbere. Imana ninyemera izanyemeza kwizera twibanira amahoro na kwizera. Ubwo se wowe waba unyemera ngo bigi? Dore impamvu ni iyi ngiyi. Juste ubwo yari ivugiye Pastor Juste. Revera Pastor. Aturiya murongo Pastor Claude yababeshesheje ngo mu Barewi. Biriya bintu byavuyeho. Ati baba bikiriho, Yesu ntago aba yaturambiwe. Isezerano rya kera ngo ntirikemewe ngo nuko ibintu byabagamo byinshi ngo. Juste se kubizi ko yabaye umuntu uze. Buriya nicyo kikubwira nyine umuntu utakiri mu buntu bw'Imana. Juste yari yavuze ko yavuye mu mihanda. Ariko ikibazo uburyo yagarutse mbere ntose buretse mufite ikigano cye cyihariye kitari muri ibi kitari mu cya Scovia cyo kumubaha gufasha kwita ku mutwe kuko Juste na Scovia ntabwo bashobora kuza kuri tamune rimwe. Aya ntuza rero rwemera kuntumyeho nawe agemera kuntumyeho avuga ngo uwavuze ko ngo wacuye umugani ariko atura umugani ntubaho Pastor Claude yarababeshye ati mfite imvi dore imvi zange zibaye uruyenzi mbese rwema aranduta afite imvi se nose kugira imvi ni ugukura nibyo byaka y'ubukure. Sharga mara kuruta Pastor. Gaya mara kuruta mu myaka. Kashajera simbizi mbo enewe dushobora kuba tubangabanganwe nta wamenya. Kwizeme mu katinze yagutumye ngo iki uretse Pastor Koro uti Rwema kuntumyeho iki rero uvuga ngo Rwema yantumye ngo nkubwire nti warabeshye ngo waciye umugani ku manywa urumva ukandi umugani wenda wucira ahantu hatari ngombwa atari kuri wa mugani kuva nitwa nge ndinzeme imvi sindumva nura mugani ucibwa none se Rwema twarakuranye cyangwa Rwema twabaye mu bice bimwe buri gace kose kagira imvugo yako mu buryo bumwe cyangwa se ubundi so Rwema rero reka tumureke. Ese koko nta mwanya afite wo kuri Rwema nta mwanya afite wo kuri Rwema ariko ni ukugira umunyarwanda umuntu yabwiye undi ngo utazi ubwenge ashima ubwe reka ashima ubwenge bwanjye na Rwema ashima ubwiwe. Yego ubwo se uburebye ubundi urabona mungana ute ku munzani ibiki urebye ubwe urabona mungana ute ku munzani mu menyo bw'imigani ubwe buramutunze bumubeshejeho ubwanjye burantunze kandi bumbeshejeho so niyo mpamvu mvuze ngo utazi ubwenge ashima ubwe. Urakoze uremewe urakoze sirakomenti zakoze akazi ndarahe ndabasabira sinkubeshe kuko ukuntu uri seriye ukuntu uri gusubiza biragaragara ko ari akantu kabaye yango ni Juste ku kibuno no kunda ndakubwiye zo mu kiganiro uraza kumukora ishobora kuba yakoze akazi kadasanzwe. Juste mufite ikiganiro cye cyihariye ndabyumva cyane cyihariye ariko kitafite undi kivanze kandi nazamuye ijwi ipana iby'ubundi bo ndavuga gutya tuvuga turi seriye bitewe n'umuntu wakuvuze kandi uri seriye Karegeya nayo yagukebemo gake gake. Karegeya aremewe. Karegeya. Pastor Claude rwose. Karegeya mbo Karegeya ni inshuti yanjye. Karegeya Omar Ipano. Karegeya Jean Baptiste Omar Ipano aremewe. Ni inshuti yanjye
tujya tuganira kuri telefone ntituricana ngo dusangire fanta cyangwa se akaburusheti ariko kandi karegeya ya namukurikiranye namukurikiranye nibyo koko karegeya ngo usubize nibyo koko hanze ya kamera biravugwa nabivugiye ahata bitagomba kuvugirwa ni ibintu bivugwa hanze ariko kuri kamera ntabwo ari byo karegeya kugira ngo uve ko nakumvise kandi usibye no hanze ya kamera usibye no kuba narabivugiye ku mangu nabivuze ku mangu abana bakanuye ntibinakwiriye nibyo koko nkanjye nk'umushumba ariko kandi no muri bibiliya binarimo turamutse twigishije rero icyo gihe sinibwira ku rwo rupapuro twarutabura ngo turukure muri bibiliya icyakoza kandi hari aho biba bigomba kuvugirwa hari abo bigomba kubwirwa mu buryo umwe cyangwa se ubundi hari inyigisho za icyo bita Sunday school hari inyigisho z'urubyiruko mu rusengero hari inyigisho z'abashakanye so urumva rero iriya ni inyigisho y'abashakanye aribo bonyine bicaye aribo bonyine bicaye Karegeya Jean Baptiste nakumvise merci beaucoup kandi nabo siko byereka tumushimire mu byo yavuze byose harimo ibya numvise bizima harimo nibyo numvise bitamfataho nawe reka tumushimire pastor kore bavuga ngo guhamagara muri kiganiro nuri njyewe sinabyita imbabazi nyine impamvu naguhamagaye ariko nshaka kugira hari comment nyinshi zambabaje bakuvuze jyewe ntabwo baza wumve jyewe ntabwo ndeba comment ubu se umva nkubwire wari bwabone comment se niba bavuze namba twikiye natwe baradutuka urabyumva neza nangiye kuvuga aya macano yandi yo hanze iyo ngiyo naba batwikiye sinshaka kuyavuga ugire ba comments ziba ziriho kuya macano yandi yimbeho tujya tureba mo gake so urumva rero mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibya comment ntacyo bifataho kuko comment igenda biza abantu barazihimba bafata ubucano bashaka bwa imeri bakakreya bwa imeri ugasanga umuntu afite nka imeri zirenga eshatu muri telefone ye agahinduranya ukabona amazina kugira ngo ntagaragaze izina rizwi nyirizina abe nabo rero ntabwo ibya komenti ntabwo nabiha agaciro ni kuvuga ni muri komenti njye uzisoma nababaye kubona bakwandagaza kuri wa mugani ndavuga ntariko ntakuntu akugera niba Imana ibatije igihe nibavuge nabo bazavugwa n'abandi bazandikwaho n'abandi uyu munsi nige banditseho ariko ejo bazabandikaho nabo ubwabo buriya ntihazagira umuntu ukwiyemeraho pionika nta muntu n'umwe utavugwa nta n'udaseba wabyumvise neza nta udaseba nta utavugwa muri abo bose rero nadasebera muri karitsiye azasebera mu kazi nge navuga nti pastor Claude ubu ngubu nta kuntu si ugusaba imbabazi yabwiye mutesi kuvuga kuko rwema pionika pionika mbazi ibyo wenda kumbaza ariko ibijyanye ngo imbabazi ngo ibiki no ibyo tubireke ubukisi ariko wikere ayo bayita amatiku ayo ni amatiku sikoviya yaravuze nanjye naravuze wabyumvise neza usangira n'utabega yitwa igisambo rero ntabwo yavuze ntabwo yanyimye yaravuze nanjye ndamusubiza so twarasangiye twese rero aho kugira ngo usabe imbabazi ntibabireke ibikize twese yaramvuze naramuvuze yaramvuze ndamusubiza so ibisigaye rero nagira amahoro mwifurije akazi keza ibihe byiza mu kazi kiwe uwiteka muzamure kuri mamu rwa gasabo azamure sikoviya tv cyangwa ofisho mu buryo bumwe cyangwa ubundi natera imbere n'umuryango we uwiteka ajya amurinda uko bukeye n'uko bwije kandi ineza y'imana ntikaba ari kubana nawe pastor Kuro ko twavanye ikiganiro cya mbere mbwira ko musanzwe muvugana ko umwana avugana kuri telefone ukaba warabajwe nuko ataguhamagaye nyuma y'ikiganiro twakoranye mwarigeze kuvugana kuri telefone twaravuganye tutaravuganye ibyo ntibikureba ibikuta se ibikuta dore ni iby'iyo umbaza wumve hari ubuzima prive hari private y'umuntu hari na public so rero aha turi kuri public private ni mu gikari kukambwira mu gake gake so pastor Kuro irebe wihere hasi ugeze hejuru ndiyizi iyo wirebye ntabwo nireba ndiyizi
ibintu kubiza kugorana none se ubunavuye mu rugo nirenda iyo wirebye iyo nisiga amavuta ndabanza nkareba ngo ariko iyo maze gukaraba nisiga utuvuta ndabanza nkareba nkakurikirana nkamenya ngo bihagaze bite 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 uburyo mwe cyangwa se ubundi so ndiyizi rero navuga nti iyo wirebye ubona umusanzu wa Pastor Claude ari ubuhe muri sosiyete nyarwanda muri 2023 cyangwa se wowe watanze urabona ukwezi umwaka uri kurangira asigaye amezi abiri ubona umusanzu Pastor Claude yubatse muri sosiyete nyarwanda ari uwuhe muri uyu mwaka umusanzu wansabye narawuguhaye n'uwuhongeye uwundi musanzu ku rugendo nongeye kuguha undi musanzu nunagaruka nzaguha uwundi mu buryo mwe cyangwa ubundi so n'undi wese wasabye umusanzu narawumuhaye mufitiye ubushobozi narawumuhaye ese ko warakaye oya niyo ndebo yabeza cyangwa se uzukuru gusubiza ukatukatukatukatukatukata umusanzu wawe mvuge ndi muri ntuza ndi muri interview nk'interview y'akazi bakoze ati muri mwaka 2023 ni iki wafashije abanyarwanda mu biganiro watambukije kuri YouTube wasubiza 2023 harabo nasenganye nabo bibirima imana ibagirira neza nanjye ubwanjye 2023 nakwiye nagize nagiriyemo Mariye na umwaka nzajya mpora nibuka nahuyemo n'ibyiza nahuyemo n'ibibi so ni umwaka w'imvange kuri jyewe no wabaye umwaka w'imvange ibyiza ibibi byose 2023 byarabonetsemo umwaka nabonye imishuti ni umwaka nabonye abakunzi n'abanzi 2023 so urumva rero ariko byose ifatanyirijwe hamwe kutuzana ibyiza jyewe ndabakunda ntabwo navuga ngo nabanzi kuko abanzi bazahoraho n'abakunzi bazahoraho ntabwo rero nta wangwa na bose nta n'ukundwa na bose yego Pastor Kuro iyo urebye ibiganiro byose wakoze kuva kwinjira kuri YouTube ukageza no ngubu ndetse ikiganiro wakoze uvuga uti iki kiganiro n'uwansubiza inyuma sinakongera kugikora ahangaha nagikoze nta muri mudu mwiza bituma nkora ibidakorwa ni ibiganiro bibiri ni ikiganiro nakoreye i Kanyarira ni n'ikiganiro cyo n'ibiganiro bitatu n'ibiganiro oya ni ibiganiro bibiri hari ikinyamirambo hari n'iki Kanyarira i Kanyarira ubwo kandi ukorera amabuye ku rugendo inyamirambo zabaye ubundi byiza byose bizanwa n'urugendo niba na parapara ni inyamirambo wabaye so rero dukomeza imbere iki naho ikiza uvuga uti iki kiganiro naragikoze ngeze mu rugo rwose nigurira ikindi cyayi ndavuga nti ahangaha mfashije rubanda umuntu urahangaha yakijijwe n'ubungubu wambwira ngo mbisubiremo nagisubiramo ni ikiganiro 2034 nakoze Imana intumye ku gihugu cya Kenya Imana intumye kuri Prince Kide intumye ko azafungurwa imbwiye ko ndi batazafungurwa hanyuma Imana ntiyankoze isoni kandi kuko bigenda Perezida wa Kenya yabaye William Ruto byari mu kwezi kwa gatanu gushira nibwo nahanuye ko William Ruto azaba Perezida mu gihe yara ahanganye n'uwitwa Raila Odinga kandi ashyigikiwe n'uwari Perezida Uhuru Kenyatta so igihe navuga ngo Preside nabonye azataha ndetse nkahita ntangira Imana ikantegeka kujya kumusura Imana ikantegeka kujya asura Preside no gusengana nawe buri wa gatandatu njyaga gusura Preside yari principe kandi igihe Preside ntabwo nanisanzwe nziranye nawe ntiyaranazi n'umunsi wa mbere nagiye kumureba aho yaranyobewe yaranyobewe so bivuze iki rero bivuze ko hari bimwe mu biganiro hari ikiganiro nabwirijemo ku Rugendo TV icyo gihe aboneka umusaruro mwinshi abantu benshi baragikunda barankunda ndetse bamwe muri mbo turacyari kumwe bavuga bati Pastor tukuri inyuma iby'Imana yagukoresheje turabizi kandi urashoboye komeza tera imbere ahahindura gutya niyo mpamvu rero navuga ngo ntabihoranwa nk'amagambo yego so tumeze nk'abasoza ni iki mwabwira abakiriye nabi ubutumwa mwageneye Scovia nyuma y'ibyabavuze wese kutarakorana ikiganiro nuzabanze umushake mukorana ikiganiro umubaze ngo ubutumwa wageneye Pastor Claude ko hari aho wamurakaje n'abantu bamwe bikabababaza ahandi banezerewe
niki wamubwira uzagenda ubimubwire ndimo kumushaka nana mwandiki yewe numara kumubona rero uzagaruka nange umbaze icyo mutekerezaho yego so merci beaucoup wakoze cyane urakoze.